ndi kwataka Brian mugaragariza mu by'ukuri wenda side ye iri fake cyangwa se iri faible ku buryo nawe ngomba kuhanyura nkaba ariho mumenera ndetse nisunze ibyo nawe yankoreye anyita ikigarasha. Uwo muyobozi ikintu yashakaga ngo ngiye muha ibimenyetso bigaragaza ko DJ Brian yahawe icyangombwa cyo kurera abana ndetse ngo abo bana ngo akaba basambanya. Icyo dukeneye kumva Bosco, reka ikibazo nyamukuru ni ikihe, byagenze bite kugira ngo abantu ayo makimbirane yavuye ariko gutukana. Noneho tugaruke tureba impamvu yagiye urahomba. Yego reka dukomeze nta handi amakimbirane ntabwo gutukana, ntabwo nkeneye gutukana kabisa. This is Showbiz inkuru iryoha bitewe n'uwayikubariye. Uwa mbere rero mu gukurikirana inkuru z'imyidagaduro kandi zigezweho umunsi ku munsi. Ni Bosco Empire na amazina yanjye bamenye kuri YouTube. Ariko amazina nahawe n'ababyeyi banyitaniye umugabo Jean Bosco. Kano kanya ngira ngo ntago mperereye mu gihugu cyanjye. Ntago uherereye mu gihugu? Cyanjye nyine cy'u Rwanda ntago ari umerereye. Wagiye muri M23? Oya natembere nkuko abandi bose batembera. None se igihugu cy'u Rwanda gisaba aba diaspora bangahe? Okay. Kano kanya nanjye nabaye ku diaspora. So ntabwo uherereye mu gihugu cyawe. Uherereye utuvugana? Ngubu mperereye se ntabwo ngoba kwavuga ariko ntabwo ndi mu Rwanda. Wow. Kubera ko urihishe rwego rw'umutekano wanjye nyine bwite. Yampaye inka se utebere bwa shyamba. Ngo ngwiki? Uhari kubera umutekano wawe bishatse ndapfuye. Umutekano wanjye niyo mpamvu nabibuze ko bwana umerereye ngewe. Dore hasi bari kwandika oya yaratorotse. Abandi bati ari Uganda ndapfuye. Dore muri comment. Bosco yaratorotse umuntu atoroke. Egera telefone yawe kuko ndashaka kugira ngo ibi bintu byumvikane neza, ntumve neza biraza kumfasha. Ndashaka uravuze ati ntabwo uri buze kutubwira ahantu uherereye bitewe n'umutekano wawe. Waba ufite umutekano muke? Waba wugarijwe udafite umutekano wisa imva n'imvano yo kugira ngo wisanga aho uri tugiye gutangira umwaka ukajya kurangiriza umwaka mu gihugu kitari icyawe, bimeze bite, byagenze bite? Ni ikibazo gikomeye cyane, nanjye ntabwo nabikoze wenda binishimye ariko numvaga ari bwo buryo bwiza nshobora kuza kuba natuza ngatekereza neza kuko buri umuntu arimenya. Ushobora kuza gutongana nawe turi and instance nibigirije ingaruka biteza ariko twaba turi close ukaza kuza gushiduka ngiye wamvanze mu bwonko nkisanga nakoze ibintu bitari byiza. Yego ndavuga ati wenda abantu dufitanye ibibazo reka mbanze kwanza mbahereza umwanya hanyuma wenda ndebe n'abantu wenda baza ko baduhuza ibibazo dufitanye n'abo bantu bikemuke none wenda nzagaruka mu gihugu cyanjye. Abavuga ngo natorotse ntago nge natoroka igihugu kora ko igihugu kiri ndani muri ngewe, ntago no nakwitoroka, ntago byakunda. Abavuga ko wahunze igihugu abangaba ntabwo wahunze igihugu, ariko se nawe azahunge ndeye ko igihugu agihunga, wahungira igihugu se he? Yego Mukano kanje ntago mfite ikibazo n'igihugu, gifite wenda n'umuntu umwe cyangwa se abantu babiri banzengereje. Aho bavuga ati nindamuka wenda nshatse kwirwanaho nshobora kuza gushiduka wenda nakoze n'ibigize ibyaha, nshaka ko wenda nshyira a distance hagati yanjye nabo nonze kuza kwenda kuba nababwira bari buze kuza ko banyumva. Yego abo bantu babiri bakuzengereje. Rero mbere ko twinjira mu nkuru no kugarizwa bikagira naho uva mu gihugu, dusobanurire ku bantu badukurikiye ikibazo ni ikihe, bimeze bite hano kucyangwa n'abantu benshi. YouTube agiye ku uploading ibintu ni menshi, urumva? Yego ubu turi kuvugana ntabwo uri kumva kuri TikTok na connectinze no kuri X, kuri Twitter. So ndashaka kugira ngo ngutega amatwi twumve imva n'imvano yatumye wurira imodoka ugasohoka mu gihugu ni iyihe, byagenze dufitiye ikibazo. Mbere na mbere turaza kuza wenda kuba twabihera ku bintu bijyanye n'imbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda. Yego kano kanya biragoranye kugira ngo nze kumenya inkuru ya nyayo n'itari ya nyayo. Ongera ijwi. Ndimo ndavuga ngo yego biragoye kugira ngo nze kumenya inkuru y'ukuri nakoze ku muntu cyangwa se inkuru itari y'ukuri, kuko ni inkuru y'ukuri igize ukuri hari igihe biza kurangira iteye nyirayo kubura amahwemo. Yego ukisanga ibyo bintu bigize icyaha. Yego ariyo mpamvu ushobora kuza kwibaza niba wenda gukora inkuru ari byo cyangwa se atari byo. Yego uri kubyumva, ndetse rimwe na rimwe ugasanga abantu bari kubyuririraho akaza akakubaga mana akagukora inkuru itabaho, ya nkuru y'ubugome bwa nyuma
ariko we wamusubiza woroheje akagenda akajya kwirizariza. Bafite ukuntu barira nyine bazi gutera abantu imbabazi, ariko burangiyewe burya niyo nababaye ntago nshobora kurira ngo marira nyabone, ahubwo nshobora kunarakara cyane, wanambura ukagira ngo ninjye mugome koko, ariko we akagenda nyine akagatinga nk'umuntu w'inzira karengane. Bafite ukuntu wajya ngo nibyo baminujemo muri segonderi cyangwa mu makaminuza. Yego uri kubyumva neza. Yego Kano kanya abantu ndi kuvuga dufitanye ibibazo ni abantu babiri bigaragaje ku mbuga nkoranyambaga, harimo witwa DJ Brian utarabikoze rimwe cyangwa se kabiri, hakiyongeraho n'undi muntu mutipe mubi cyane ngiye ndwaye mu buryo bukomeye cyane, Burinda Habirene Kaboko. So nukuvuga ngo kugeza aya masaha abantu bagutumye utoroka igihugu ukagenda ni umuntu bita DJ Brian na Irene Murinda Habi, niba nkumvishe neza? Ntago iyo mvugo turayigorora, ntago nge nigeze ntoroka igihugu cy'u Rwanda kubera ko igihugu ni njyewe, ni wowe, nakutoroka ngo bikunde. Ahubwo bivuga ngo ngiye mu rwego kugira ngo nze gutekereza neza, nta bintu biri kumpungabanya, kuko ndakora inkuru wenda ribita intwara, reka nze kwanza mbanze nshyiremo wenda distance hagati yanjye nabo, bize kumfasha kumubwiza ukuri yumve ahantu inkuru zanjye zishingiye. Ntago hagati yabo nta numwe nanga muri bo, ariko bo bangaragarije urwano ngano mu biganiro byanjye byabo bakora barabinyereka. Uri kubyumva neza? Byumva, turakurikiye. Muri kubyumva neza? Yego turakurikiye. Rero sinzi wenda ikintu wenda abantu bari kwibaza, kuko ngira ngo ni byinshi nabisobanuye. Turi buze guhera ku muntu wenda DJ Brian. DJ Brian yarambabaje cyane, hamwe n'umuntu utangwa Jihadi, ndetse n'abantu barambwira ngo Bosco Empire watanze ikirego muri RIB bano bantu bagahanwa, dushingiye ku cyo bitangwa ingenga bitekerezo jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ibyo ni ibintu DJ Brian yakoze, abikorera mu ruhame muri live za Instagram yakoze, we n'uwitwa ngo ni Jihadi. Ikintu bakoze dore ngiki, ngira ngo hari mu rupfu rwanya kwigendera Dorimbogo. Urabizi ko habayeho inkuru, abanyamakuru bakagenda bakajya mu bitaro bakazana video za Dorimbogo yarembye, ngiye nkagenda nkivuganira n'umurwaza umurwaje mukuru we bwite bava indimwe mwene wabo, amubwira ati se inkuru ziri gukorwa nizo? Akambwira ati ngiye kubona uyu mukobwa ntazibye, atereka nguhereza amavideo rwose, no mukanyera ari kuganira n'abarwayi ameze neza. Akankubita amavideo ya Dorimbogo, hanyuma biza kurangira Dorimbogo yitabye Imana. Ariko nta numwe wabitekerezaga, yaba bakoraga inkuru z'ubutabazi ntibari barabizi, n'abakoraga inkuru zivuga ko ibintu biri gukorwa harimo scam nabo ntago bazi ukuntu ibintu bizarangira. Imana niyo yonyine yari ibizi. Reka nsaba abantu basharing live, reka nsaba abantu basharing live, igere kure musharing abantu basharing live. Umuntu uri ahangaha iyi live yimpera abantu batari munsi ya 5 cyangwa 10. Komeza Empire. Iyo ngo icyo gihe hasaba ibintu by'ama live nyine, abantu habaho kwataka ama channels yacu, ariko natwe turahagarara turavuga ati nta kibazo, turi buze kudefanda wenda ibyo twakoze, nta mpamvu kugira ngo wenda abantu baze kuba batugaraguriza gati. Uwitwa DJ Brian n'uwitwa Jihadi bakoze live, hanyuma uwitwa DJ Brian anyita ikigarasha, avuga ko ndi umuvugizi w'ibigarasha birimo uwitwa ngo Gasana Anastasi ndetse n'uwitwa ngo ni Mukanyiko. Byongeye aranancinyagurira, avuga ko umuntu utango Gasana Anastasi ari musaza wa mama umbyara. Basaza ba mama bose abavukana na mama bose b'abahungu na barumunaye bose n'abavandimwe be bose batwikiwe mu nzu muri 1994. Warangiza ugafata abantu bameze gutyo ukabazura, wamara kubazura ukabajyana mu Bufaransa, ukabagarura noneho ngo ari n'abanzi b'igihugu ngo barwanye igihugu cy'u Rwanda, ukahita uvuga ko ngo bagire ibyo bapfana ngo na Jean Bosco cyangwa se ngo Bosco Empire. Niyo twaba dufite ibyo dupfana, ntago ibyo ngibyo byo bakoze ntago ngiye bindeba, kuri buze kuza kuba wabinziza ngo kanaka ngo agire ibyo apfana ngo n'umujenosideri ngo ari buze kuba wahangayitse kandi nta maraso y'inzira karengane yamennye. Ibyo ngibyo Brian arabikora ku manywa y'ihangu, abantu barambwira ati wamureze ko bino bintu ari ugushinyagura. Ngiye navate ntago nafungisha umuntu, just ubwo ni views ari gushaka, niko natekerezaga, ariko nyuma yaho yaje kunyega ko atari views ashaka. Iyo nza kuza kwa Brian we nkwanga kano kanya bakombye kumaze umwaka urenga muri gereza, kuko ibimenyetso byari bihari, urwibutso abo bantu bashyinguyemo barahari, uwo muntu uri kuzana ntago muzi, warangiza ukazana ibihamya ukagenda ukanyambika urubwo ukavuga ngo yantera hamwe ngo Bosco ngo umuvugizi wa Mukanyiko ngo umuvugizi wa Gasana Anastasi, ukabikora rimwe kabiri gatatu. Iyo live abantu barayizi.
hanyuma wowe naza nakotinga amagambo yuko ngo usambanye abana urera ngo bakwambura ibyangombwa byo kurera imfubyi, kuko uzi neza ko ubuzima bwawe ariho bushingiye, amafaranga bagoho yo kurera abana ujya kuyibagishamo iyo mibiri yawe ngo amabuno ukajya kuyatengeneza, waragize ukaza ukibembereza ngo kwibagisha ngo ni ibintu ngo bikorwa n'abakire. Kwibagishwa bikorwa n'abantu banze kwiyakira. We Brian, ntabwo abakire bose bajya kwigira imbangwa. Hanyuma ibyo ngibyo byamara kuba ukaza kuza kundata ibintu ngo by'amagambo, ntabwo ngiye baruko nkuko Brian, ntabwo ariko nkora. Ucire birarura, ntuvuge ngo wenda ngo ni mushyashya muri showbiz, ngo uvuge ngo uraza kumfata ngo unyicire kurwara nkuko mwabigenje ku bandi. Ngiyewe ndakatikata gondeka, ndi inyama z'agasamuzuri, ntabwo ushobora kuza kuba yanijya ngo ambwire ngo biraza kuza kuba byakunda gutyo gusa. Naho ngaho ikibazo cyanjye na DJ Brian gikomoka. Muri kunyumva neza? Turakumva. Iki cyaje kuza kuba cyantangaza nuko nanjye yaje kuza kuba akora ikiganiro kwa Kasuku, avuga yuko ngo ndi umurozi, ngo ndi umuntu umufitiye urwango, ngo ndetse ngo ndamutse ngize naho mubona mbishoboye ngo nanamwica, niko Brian yavuze. Ndangije ngo ikiganiro avuga ati Brian, uzi icyaha wankoreye. Abantu benshi cyane n'abayobozi bakomeye harimo n'abajyaga bampamagara ngo ati ibintu wavuze yuko umuryango wo kwa mama wawe wishwe muri jenoside nibyo, nabati nibyo, mugende mujye mu rwibutso uraha ngaha mubwira abantu barucunga, muraza gusanga mu kwezi kwa gatanu abasigaye tujyana y'indabyo tukajya kwibuka, tukajya tugataha. Barambwira ati tanga ikirego. Nabati ntago Brian, ntago namurega, ingengabitekerezo kujya gufunga imyaka 25 cyangwa 20 nta kintu byamarira, ndapfusha ndabireka. Ndavuga ati ni showbiz, ubwo nawe yabuzeho wenda aho anyatakira mu bigarasha, nta kibazo nakomeza akora akazi ke. Ariko nza kuza gusanga yuko ibyo Brian yakoraga ntabwo ari showbiz, ahubwo ni urwango, ndetse yumva ko rugomba kuza kunsunikira mu kuzimu cyangwa se muri gereza. Ariko niba ari gereza anyifuriza Brian, nge biri buze kuba byaba bicyane, nanjye ndakuzira mu yindi shusho. Icyo utumva wenda udashobora kuza kuhabona ko nakwereka, nibyo ndibuze kuba nakwereka, nuze kuza kuba nabibona neza cyane. Ibyo ngibyo kuri Brian birarangiye. Hero, muri kunyumva? Ndakumva Bosco gatanu ku kandi. Yes. Ubwo naje kurekura rokete, ikiganiro kimaze hafi isaha imwe n'iminota 47, nagiye kubona mbona umwe mu bayobozi bakomeye muri polisi y'u Rwanda arampamagaye. Nimero ye ndayitaba, maze kuyitaba aranyibwira, arambwira ngo ikiganiro wakoze kuri DJ Brian, niba ufite ibimenyetso wadufashije ukabiduhereza twarangiye tukamukurikirana. Naramubwiye ngo ikiganiro cyanjye kirimo content ebyiri, nena creatinzemo content ebyiri, hari ku ruhande rwanjye ndi kwataka Brian mugaragariza mu by'ukuri wenda side ye iri fake cyangwa se iri faible, kuryo nanjye ngomba kuhanyura nkaba ariho mumenera, ndetse nisunze ibyo nawe yankoreye anyita ikigarasha. Uwo muyobozi ikintu yashakaga ngo ngiye muha ibimenyetso bigaragaza ko DJ Brian yahawe icyangombwa cyo kurera abana, ndetse ngo abo bana ngo akaba basambanya. Nge nabwiye umuyobozi ndamubwira ngo nakotinze amagambo uwitwa Yago yavuze ko DJ Brian yaguze ibitsina by'abagabo yirirwa bikoresha asambanyisha abana rera. Ariko hari ibintu byateye abantu bakaza mu kiganiro cy'isaha imwe bagakatamo akantu gato cyane, barangiza bakagapostinga kuri TikTok cyangwa se kuri Instagram cyangwa kuri Twitter, hanyuma umuyobozi yaba ari kwiciraho yakabona akagira ngo koko niyo message yatambutse. Ariko nabwiye umuyobozi ndamubwira ngo ngi nabwiraga Brian ngo ni gute ukora ikiganiro kanyita umurozi, umwanzi wawe wanakwica, noneho nabavuze yuko usambanya abantu utaricara ngo bitabarozi cyangwa bitabagome, ni ikihe kintu kano kanya Brian umpora, kugeza naho ubwo ujya gufata abarwanya leta y'u Rwanda ukabazana ukabagira bene wacu, kandi nzi neza ko bene wacu bagize gute, babatwitse mu nzu bapfuye. Ibyo bintu bikaba rimwe kabiri gatatu. Ntabwo nigize mbona hari n'umuntu wenda wo mu rwego rwa leta wenda bafite aho bahuriye wenda n'ibijyanye n'ubwiyunge bampamagaye bambwira ati se ibintu wenda kuvuga nibyo byanyabyo cyangwa Brian ni ibyanyabyo, bamuzane azane fact zigaragaza ko Asana Stars avindi imwe na mama wambyaye, hanyuma nanjye ndabafata mbajyane mu rwibutso mbereka bati dore basaza ba mama ahantu bashyinguye babishe babatwitse. Hanyuma tuze kuza kuba twareba noneho nawe ari kuvuga ngo navuze ngo kuri foundation ye, wibaze ko wavuze ku muryango wanjye witabye Imana we Brian ubyibuke. Narapfuje ntago naguhereje.
naraguhereje ntabwo ngize mbasha kuba nakurega ibyo ngibyo mbibamo birarangira, ariko ngiye kubona mbona n'uwitwa Murinda Habi nawe azanye noneho kudeta imwe ya danje yo kwita none uravunira mu bavita nandangiza nta na brag, ikintu bita strike. Ndavate kino gihugu mfitemo abanzi barenga 2-3, ntago ndibuze kuba nakigumamo kuko nanjye ndabizi ko ndi umusazi ngira trauma shobora kuza kunkinisha ugatuma ngewe unsaza mu mwonko narangiza nkayisanga nakoze scandal. Ndavuga tereka ngiye kwanza mbanze mbe nkizemo metero uyu muriro bari gucana mbanze kwanza nkotere kure ningira no nsubiza nze kuza kumusubiza tutegeranye wenda biraza gushira mu biganiro hatajemo ibindi bintu bitari byiza. Uko niko naje kuza kuba nagenda bro. Hanyuma Irene we byagenze bite, mwapfuye iki? Bo Irene nawe turaza kuza gutangirira ku gitaramo yari gutegura muri Canada, harimo icyabereye muri Sunrise Church, ubwo ni muri Vancouver, n'ikindi byagomba kuza kubera za Edmonton, Regina na Winnipeg. Icyo muri Winnipeg cyo nyango cyara na failinze ntago cyakozwe. Turaza kuza guhera mu cyabereye Vancouver byaje kuza kwa byabamo ibibazo bikomeye cyane. Uwitwa Murinda Habirene nk'umuntu wera ushobora kuza wenda kuba yategura content ku ruhande rwe anireba ku nyungu ze ntarebe nabo bari gukorana, yatumiye umunota Vestina ndetse na Dorcas, ariko inkuru nyamukuru kwari kumenyesha isi yuko bagiye gufata indege bakajya Canada Vancouver bazakorerayo igitaramo. Ariko yumva ko ibyo bintu bitari buze kuba byatwika kuko wenda ntago yumva ko abantu bari interesse y'ibitaramo byabari abana, ariko yarazi neza ko isi yose mu byukuri itegereje kumva icyo Vestina atangaza ku rugo rwe. Uwitwa Murinda Habirene mu kiganiro yakoze abantu bagende bakirebe, gifite titre ivuga ngo yo, ubwo ni inyuguti ya o 3 udutangaro 2, Vestina na Dorcas disi bagiye muri Canada. Mugende mwumve ku munota wa 7 n'amasegonda 30 aho niho uwitwa Murinda Habirene abaza Vestina ikibazo kivuga ngo urugo rwawe bimeze bite. Icyo kibazo ntago Vestina y'umusitari wenyine ukibashijwe, ngira ngo uwitwa Bruce Melody nawe ejo barakimubajije niba yarasenye urugo. Uko yasubije mwarabyumvise, nta musesenguzi wigeze akora episode 200 asesengura ijambo rya Bruce Melody, ko Bruce Melody ajya gusubiza yakoresheje IQ iri hejuru ku buryo niyo wajya mu kiganiro cye ntago wajya gusesengura ngo bikunde. Icyo kibazo uwitwa Kamarade aheruka kukibazo uwitwa Israel Mbonyi amubaza ngo ko bivugwa ko ngo hari umukobwa wateye inda warangiza ugahisha umwana, ibyo bintu bivugaho iki? Uwitwa Israel Mbonyi nawe yarashubije, igisubizo yatanze nta munyamakuru wagisesengura. Nanjye ubwagira bati Israel Mbonyi ampaye akazi, nagiyemo nsanga yanyirukanye nta kazi mfite mu kiganiro cya Israel Mbonyi ndakabura. Ariko nje kwa Vestine nasanze harimo akazi karenga ibiganiro 100. Bati Vestine umbereye boss, reka nze nipanga akazi hanyuma ngo usesengure, biraza gutuma uzamura ubwenge, undi munsi niba kubaza uzajya umeze nk'ibyo usubiza. Vestine kano kanya kuba waraje ku mihanda ukidarapa, boss wawe yari yateguye, ariko wowe wasubije utateguye, uzana ubwenge bukeya mu gisubizo cyawe bituma abasesenguzi tubona aho tumenera turakwataka. Ugaragaza amaranga mutima yuko utishimiye urugo, n'ikimenyimenyi ukabuza umuvandimwe wawe ngo uramenye utazashaka umugabo ukiri umwana kubera yuko urwo waboneye mu rugo ni nk'urw'imbwa yaboneye ku mugezi. Kuko ubaye warageze mu rugo ukabona ari ibintu biryoshye, wahita ubwira muri bati rwose gira nawe ushake kubera ko urugo ni ijuru ritoya. Igisubizo Vestina yatanze kirimo ubwenge bukeya Vestina ufite nibwo wazize, kuko icyo bakubajije nta mustari utakibazwa. Natwe ubwacu badushinja ngo gutera ngo abakobwa mada abandi bakatwita ibiremba, ntabwo dutanga strike, ntabwo tujya ku reporting abantu batuvuze, ahubwo turavuga ati se ibyo umuntu yavuze nibyo sibyo, niba ari byo urabikosora. Ariko umuntu burya w'ikigoryo utagira ubwenge na Bibiliya irabivuga, ikigoryo gihannye kugira ngo kihane ibyo bintu kiragute kirarakara ntabwo cyo kikosora. Bivuze ngo undi munsi nukora interview bakakubaza ikibazo kumva bigoranye kugisubiza, ugivuga ati wenda nta kintu mbivugaho, ibyo urugo rwanjye ntago bibareba, dukomeze ibibareba, hanyuma ibintu kagira gute bikaza kuba byagenda neza. Vestine twaramusesenguye, Murinda Habi yapanze vlog kuva i Kigali agera kuri airport, afata umwana w'umukobwa amuryamisha hasi ku kibuga cy'indege n'ibibuga b'indege bitagira ahantu wenda bakirira abarwayi, niba indege ari umuntu ugenda mu ndege arwaye ntago mbizi, gusa twabonaga nyine Vestina ananiwe arembye ameze nabi kuri airport, ariko indege iramufatira mujyana. Kuri vlog witwa Murinda Habirene yagiye akubita agenda, ariko ibyo byose twavuga
ati ntago bino bintu ntago bikwiriye. Mwinda habi yitaye kuri video ari gufata abana bikoreye ibintu by'ibivarisi nibo babyikoreye babijyana mu ndege kugeza naho hari umumama ari wambaye jogging ya green waje akabwira Irene ahagaze kuri escalier z'indege akavuga ati bari abana kuri kubaguvunisha. Irene abona gushyira kamera hasi aza kubateruza ibikapu. Kora akazi atitaye ku bana we icyo yitayeho niki just ku mafaranga. Ibi byose wabivuga akabona ukuri kwe kuri kujya hanze akavuga ati uyu muginga kugira ngo ikibazo cye agiceceke ngomba kumuzimya reka mukubita mastrike. Ngendeye kuba ngo yarakoresheje amafoto yacu atabera uburenganzira ariko se amafoto y'abantu bose abantu bayakoresha murabazi. Ibaze nk'ubu ngubu nka Godfather aravuze avuga ati abantu ba prodinga live zanjye reka mbici uzi umubare Godfather yahitana kunungana kuki atabikora. Uwo Pastor Claude mwise ngo ni Sebi Radio cyangwa ngo ni umugabo utagira agaciro. Uza abantu yazamuye ku imihanda kuntu bangana. Uzarebe ko ari uhere kuri Barungi Sabe ko Sebi Radio ceceka Sebi Radio ariko nubwo wenda Sebi Radio ariko ntago agira ubwenge buke nk'ubwa Emirene mu Karitasi ushaka gufata imbehe y'abantu akayubika. Uri kwibasira reka kwibasira none se kuri kumutuka uri gukora ibimutuka ikibazo uje kumutugira kwa Godfather. Wowe icyo dukeneye kumva Bosco reka ikibazo nyamukuru ni ikihe byagenze bite kugira ngo abantu amakibirane yavuye ariko tukagutukana noneho tugaruke tureba impamvu yagiye urahonga. Reka dukomeze nta handi amakimbirane kutukana nawe nyene kutukana kabisa. Yego ahana amakimbirane kuva dore ngaho n'ubundi nahandi biri gushingira n'ubwenge bukiye bagende bakoresha mu biganiro byabo. Twakomeje twavuye kuri airport tugeze mu gitaramo cyabaye muri Sunrise Church Vancouver ku munsi wo ku cyumweru. Ngo bari bahawe amafaranga yo kuva mu Rwanda bagategerwa indege bakagera bakora igitaramo kwa gatandatu no ku cyumweru bagaterana n'abakristo hanyuma bakaza kuvayo berekeza Edmonton bakora ibitaramo Regina na Winnipeg no muri Edmonton. Noneho bageze Vancouver dore gashya uwitwa Emirene yakoreye ko nanjye ubwanjye ubwo nanjye radari za Bosco Empire ngomba kuzimukurikiza zikamugenda inyuma. Buri kintu cyose akoze ngomba kuza kuba ndaho ngaho mfite amaso agomba kuza kuba ndebera akotora gato yamita murangiza. Uwitwa Mwinda Habirene ku cyumweru yazanye na Dorcas bonyine mu rusengero. Vestin ntago yari ahari. Bivuga ko ngo yagiye ngo mu mashini ikora ikahwa bikaza kuza kurangira ngo anywe isabune aho kugira ngo aze kuza ngo kuba yanywa ikahwa nkuko yabitekerezaga kuyikora. Mwinda Habirene amateraniro arangiye ku cyumweru yarahagurutse bamuheza ijambo. Yari yambaye ikote ry'umukara rya kwire ni pantaro y'ikoto na kakaboko ke nyine ahora ahishe ngira ngo ariko nawe ni ikibazo yahuye nacyo atabigambiriye kuko yavutse kari akaboko ari kazima. Vukira ku Muhima ku bitaro byo ku Muhima umudogiteri wari urimo kurengera sinkwemerera njya ku kibazo va mu buzima bw'umuntu reka gukora body shaming uri kubaka ari byo ntabwo ku buzima bw'umuntu njya ku kibazo ibyo akaboko karerega urihe n'ibibazo mwagiranye no gukorera n'ibiganiro please twakomeje. Aha Irene yafashe ijambo aravuga ngo uyu munsi ngira ngo mwabonye Dorcas abyina wenyine kubera ko mugenzi we ntago ahari ntameze neza yagiye kwa muganga. Ariko ubu tuvugana bamaze kumuzana tugiye kumuzana hangaha hanyuma agire gute hanyuma abasezereho tuvanga dufata indege twerekeza Edmonton. Icyo gihe ayo magambo abantu barayafashe barayakata arasirikira hanyuma abasesenguzi batangira kwibaza ku rupfu rwa nyakwigendera Gogo Gloriosa wavuye mu Rwanda rwaye igicuri abamanager barabihishe bikarangira bamujyanye i Bugande agakora ibitaramo akagwayo umuntu wagiye ari muzima akaza ari umurambo. Turavuga ati ese Vestine niba wenda afite wenda inda y'amezi 3 cyangwa y'amezi 2 akavuga ko yanyweye isabune aziko ari ikahwa bakajya kumukubitisha indirimbo nyinshi cyane mu rusengero bari abana bakora imiziki isaba imbaraga nyinshi cyane aho nta gushaka kuza gushiduka wenda Vestine akuyemo ninda. Iryo jambo ngira ngo witwa Pastor Claude biri mu bintu yazize kuko no mu kiganiro yakoze iyo titre yari irimo bibabaza bari abagabo. Utararenga aho ngaho. Yego. Mwabwiwe. Ntabwo mwakoze ubusesenguzi ku nda ya Vestine niba nkumvishe neza. Yego. Mwabwiwe n'iki ko atwite?
mu busesenguzi buriya Godfather hari igice ugeramo ugakoresha icyo bita imagination, aho ushobora kuza kubona ikintu cyabaye ukibaza impamvu zirenga 10 zatuma cya kintu kiba. Mu busesenguzi ibyo bintu bireme nta nubwo bigeze n'icyaha kabisa. Kongera ngo n'abagenza cyaha ushobora kuza kubona ikibazo cyavutse bati mu mudugudu turaza gufatamo wenda abantu 8 dukeka, turabafata ko nibo tubona bakora bino bintu, turi buze kuvanamo umwe umugomba hasigare wa undi wenda wakoze cya kintu. No mu basesenguzi niba wenda umukobwa dufate wenda yakoze ubukwe kano kanya, wenda Imana yatanze umugisha, haba haravuyemo umwana yakoze ikiganiro yuko yanyweye isabune, hanyuma akoze ibintu by'ibiziki biremereye cyane, ubu ntiwasanga wenda indi ishobora kuza kuba yagira n'ikibazo, bamuretse bakamukoresha imiziki mikeya, wenda bakazamusubiza mu bitaramo, wenda yaramaze no kuba yanaruhuka. Izo ni inama twatangaga, ntago byabaga ari imyanzuro. Ariko Irene biramubangamira kugira ngo akemura icyo kibazo, cyangwa se bitewe nuko abafana babe bakomeje kugenda wenda bamwotsa igitutu, yahise ategura ikindi kiganiro abaza Vestine amubwira ngo ivugire ku bintu biri kukuvugwaho, ese koko impamvu utagaragaye mu rusengero muri Sunrise Church, muri Sunrise Church nuko wari wakuyemo inda. Vestine avuga ngo barambeshyira rwose, ntago nigeze ndwara, ahubwo ikintu cyabayeho njyewe narananiwe, naritaguye ibiririmba 10 hanyuma ntashingira imbaraga nkeya, bituma ntaza guterana ku cyumweru, ariko ntago nigeze njya kwa muganga, ntago ngize gute, ntago ndwaye. Ibyo ngibyo abikora azi ko ari kuvuguruza itangazamakuru ryasigaye Kigali, ntago arazi ko ari kurangiza muri Ndahabi Irene. Na Irene nicyo kibazo uramutse kimubajije ngo ese ukuri ni ukuhe, impamvu mwishyuwe amafaranga yo gutaramira abakristo muri Sunrise Church kwa gatandatu no ku cyumweru, amafaranga mukayishyurwa mukayarya, hanyuma mugakora ku isabato gusa, ku cyumweru agakora umwe undi yiryame yanze kuza ku kazi, ukuri ni ukuhe? Yararwaye ntiyarwaye? Ntago yabona icyo gusubiza. Bivuze mu yandi magambo, hari ahantu harimo escroquerie, hakazamo n'ikintu bita noneho uburiganya, kwihesha ikintu cy'undi ugize gute, ukoresha uburiganya. Ibyo ni ibyaha byabahamaga n'ibimenyetso byari bihari bo ubwabo babyitangiye. Izo nkuru twarazikoze kugira ngo zidakomeza gusirikira. Rero we yumva ko ngo ayo macano nkuko yamenyereye nyine kuzimya y'abandi, ariko hari imiriro itazimika, atera amastreka arenga 8 gusa. Nyine yaranyerereje burangira maze hafi cyumweru cyose nakora n'amafaranga nari nasevinze, nyine nshakisha aba IT bagomba guhangana nayo mastreka ya MI Music, bandeka gukoresha ngo ifoto ya Vestine kuri thumbnail, sinama video yabo nakoreshaga na just ifoto, kugenda ukajya munuza mu kiganiro ugasinapingamo ifoto, ukaza nyine ukayishyira munuza muri thumbnail. Ibyo nibyo yagendaga nyine akarega ngo ni original photo, ariko kano kanya nabo babashatse babimurega. Nanjye mbishatse kano kanya nasiba akacana ntenga senkani, ariko se nitujye mu ibyo bintu akazi karakorwa gute? Ibyo ndi kubwira ngo Afrika izahera inyuma, kubera ko umwanzi w'umunyafurika ni mugenzi we. Nta numwe ushobora kuza kuba yatekereza ikintu cyagira mugenzi w'akamaro, ahubwo no kugira gute, no gushanyaguzanya. Ibyo ngibyo byararangiye, bava Vancouver baragenda bajya Edmonton. Bageze Edmonton hari umumama ufite YouTube channel bita ngo ni Positive Mind, bita ngo ni Mukamiriza Jani. Ntago ndi bumwinjiremo, reka mwihorere ko wenda mu nkuru zanjye nyine njya mfite ukuntu mbinjirira, ariko yitwa Mukamiriza Jani. Yavuye mu Rwanda ari impunzi ajya muri Canada. Yarabakiriye abakira Edmonton, ababaza ikibazo kivuga ngo ese Vestine ninde, Dorcas ninde? Bari bamaze kwiyumva nyine, bageze mu ndege babaye birangirire. Icyo gihe kibazo mu baje kukimusubiza, abantu baraye ku kibuga cy'indege bashatse indabyo, baje gutegereza abastari, kubera ko wenda ari agacano gafite abasabi 2,000. Babajije ikibazo, abakobwa baramusuzuguye mu mabirambabaza. Mugire mujye kuri Positive Mind yo YouTube channel y'umuntu bita Mukamiriza Jani. Vestine yarashubije ngo ntago ari ngombwa, bamusuzuguye nyine bamuciye amazi cyane. Bari gusoza interview yarabwiye ngo basi ni muturirimbire gatoya ku ndirimbo mu maziminsi musohoye. Baramubwiye ngo ntago turi buze kubaririmbira, ahubwo bashaka ko tubaririmbira bazaze mu gitaramo dufite muri Regina. Bavuga n'amatariki byagomba kuza kuba byaberaho, byaje kuza kuba byanarisika yuko ibitaramo byabo bitakozwe. Icya Winnipeg cyarasubitswe, n'icyo muri Regina basohotse igitaramo gitarangiye banasohoka batanasezerewe, kubera ko n'abantu bangobe bararakaye n'ubwishongozi bwabo. Biza kurangira rero bavuye aho ngaho n'umujinya wose, niba amafaranga batekerezaga kubona batarayabonye. Muri Ndahabi nyine aza nk'iyagatera, araza akora ikiganiro, agikora n'umuntu wita ngo ni Chita. Uyu Chita nawe iyo mugezeho nawe ntekereza ibintu byinshi, kubera ko ni umugabo ukunda kujya gufata abantu akajya kubagonganisha imitwe n'inzego.
uzatinya umuntu ushobora kuza guhagarara imbere y'umuyobozi akavuga ngo akamentioninga n'izina ry'umuntu agira ngo bagufunge. Uwo ninde? Ikiganiro baragikoze uravuga nde? Chita ngo ufata umutwe akawuva umusatsi we. Urambye kuba muhibye nuko wamugize ariko uriya wambara periki Chita tubwira ibyo ngo bimeze bite. Chita y'umutinde ngo bimeze bite ngo Chita ngo yagize ati Chita afite ukuntu nyine aza kwenderanya kuba YouTubers bagenzi be. Nyine bafite ukuntu bo nta nubwo n'aba YouTubers niyo bakora introduction wumva ko badashaka kuvuga uwo mwuga kuko wenda ngo abakora ku kazi n'imbobo n'inzererezi niko batwita. Uravuga Chita y'ungu yagambaniye Sabe bakoranaga nawe. Uwo nguwo kabisa. Ngira ngo amaze iminsi nyine yigira inshuti ya Murindahabi Irene. Ari nabwo Irene yavuye Canada ageze i Kigali, kitaramuhamagara araza bakwana ikiganiro. Azamukorera ibyo yakoreye Sabe. Uriya we ni Shaitan azamukorera ibyo yakoreye Sabe komeza. Tangiye kubikora. Mutangiye kuvuga niba abantu wenda baraye ijoro bumva wenda ubugome yakoreye abantu ntago ndabugeraho ubugome Irene yakoze n'ubunyamaswa. Bakora ikiganiro ngira ngo uwitwa Chita abaza Irene amubaza ngo ni iki kintu uvuga ku bantu bavuga ko waba uryamana n'umuntu uta Dorcas. Irene yasubije neza aravuga ngo ntago ushobora kuza kuba byakunda ko narana n'umwana wanjye kuko Dorcas n'umwana we yamubajije ngo iki. Chita yabaje uwitwa Irene amubaza ngo iyo abantu bako ngo ushobora kuza kuba uryamana na Dorcas ibyo bintu bivuga wiki. Kuko no mu biganiro byakozwe hari ahantu uwitwa Vestina avuga yuko ngo Irene na Dorcas basohotse muri Canada bakigendera, Vestina bakamusiga mu rugo bonyine aryamye. Ku bantu bakurikiranye ama interview yabo ibyo bintu birahari bivugwa ko Irene na Dorcas basohokanye hanyuma uwitwa Vestina agasigara mu rugo aryamye. No uretse Irene ariko we abikira yego ngo basize aryamye. Vestina bamusize aryamye witwa Murindahabi Irene ndetse n'itwa Dorcas barasohoka baragenda. Icyo gihe mu gitaramo muri interview bakoze bari kurya ibintu by'ama ice cream ku bantu babibonye barabizi nyine Vestina abonaga ko yanarakaye avuga ati ni gute munsiga. Murindahabi aravuga ati twabonaga nyine utari muri mood twebwe turi Jesus ibyo bintu bifite ibimenyetso. Ibiganiro birahari se ntibabikoze nibihari n'abadukurikiye muri commentaire babyandike abantu nyine baba bari update kuko ngiye bangendeye inkuru nyinshi man ndeba inkuru nyinshi kandi inkuru zanjye mba ndi kugenda mbara akantu kandi. Hanyuma Chita abaza Irene ngo uryamana nande ni Dorcas ni kandi keza akomoka kafaje. Dorcas yego ariko witwa Murindahabi Irene agira kiriya aravuga ngo ntago ngiyewe nshobora kuza kuba naryamana n'umwana ngize gute n'umwana mbyaye. Anavuga nyine yanababaye cyane ko abantu bagire gute bamusesereje. Uwo niwe Chita bro. Uwo niwe Chita kubamba. Aramubaza ngo aravuga ko bino bintu by'amasreke ameze nkaho ari we muntu ushobora kuza ko yarabimusunikijemo cyane. Kumvaga ko nubundi akomeza kugenda baza kuri za nkuru nubundi yagiye yumva abantu bagira gute bagenda basesengura. Hari byo navuga ngiye nkumva ari n'ubwambere byumvisha ameze nkaho ashobora kuza ko bagira gute ariko bihimba. Kugera naho ikiganiro kirangira Murindahabi yatanze icyo bita last warning cyangwa se ibintu bimeze nkaho wenda ari gasopo ya nyuma. Aravuga ngo abantu no gukora inkuru za Vestina na Dorcas murekira aho ngaho cyangwa se nimutarekera ndaza kubereka buryo kimugomba kuza kwa mwagira gute mwacecekamo ikibazo cyanyu ngiyewe na equipe yanjye ya MI Entertainment turi buze kuza kwa twareba icyo tuza kuza kwa twabakorera. Iryo jambo yitwa Murindahabi Irene nakimara kuza kurivuga ngira ngo hacemo iminsi 2 yonyine uwitwa Pastor Claude niwe muntu wa mbere wakiriye strike. Umucancuro wakoraga ku kazi ari hari za Norvege ikarama niho umupeta atuye ndetse n'amafaranga we banze no kuyamwishyura strike zimwe atangiye kugera zikuramo Murindahabi biza kuranya amafaranga yamuhaye. Uwo mucancuro wirwa yica amacaro y'abantu. Claude yarampamagara ambwira ati maze kurya strike ya MI Empire bitewe n'aka video navanye kwa Chita ngakoresha mu kiganiro cyanjye. Claude ariko nawe sinzi kabisa mfite nyibazo na Chita akajya muri channel yakajya kuramo akana agashyira kuri channel yawe numva bari ibibazo ariko Irene ntabwo yari potinze Chita kandi Chita yahamije yuko Instagram yakozwe post yakozwe witwa Vestine ari kuregereta avuga ngo
umugabo ngo nakundanye ngo nashakanye nawe ntago nari muzi yaranshutse arankoresha undi mugabo nzongera gushaka nzitonda mumenye neza kandi mumenye n'umuryango we. Iyo poste impamvu Vestine yarayikoze mu sesenguzi yatekerezaga yuko abantu bamubwira ati Paul ihangane mama shenge, ariko ibyo ngibyo ntago babyitayeho, bamusamiye hejuru batangira kugira gute kumwataka bikomeye, posta yise bayikuraho, hahita hakorwa fake account byihuse uvuga ngo baduhakinze, ariko Chita yaravuze ngo ntago bano bantu babahakinze. Vestine ku giti cye niwe yandikiye ayo magambo yuko yarangizanyije n'uwitwa Idirisa mbibutsa ko ngewe twanavuganye iyo post ikimara gusohoka, aranyandikira arambwira, ndamubaza ngo ibintu Vestine ari kuvuga nibyo. Idirisa umugabo wa Vestine Wedrawogo nambaze ndazifite, arangije arambwira ngo ntanazigwa nta kibazo kabisa. Nzikoze iki ngiye yarambwiye ngo ndi gutekereza ko ushaka kuza ko ari plank yo kuzamura aba followers be bo kuri Instagram, teko kugeza aya magingo nta kibazo na kimwe mu by'ukuri nshaka kuza ko mfitanye n'umudamu wanjye, arabinyandikira ndetse ngira ngo n'ikiganiro nakoze na iyo staff nyishyiramo, ariko noneho nacyo kiri mu bintu nyine kiri mu biganiro ngo byatewe strike, kuko nanashyizeho ngo ifoto ya Vestine. Iyo message ntabwo yigeze bashaka kutambuka, ariko niba wenda mu byagarutse kirimo, kuko ngi nakire strike zirenga 8, ariko ngira ngo hasigayemo nk'imwe nayo ishobora kuza kuba yanavamo anytime, kuko ishigajemo nk'iminsi nk'ibiri kugira ngo batange ibimenyetso by'uko ibyo bandeze bifatika, niba tabitanga izavamo hanyuma cano yanjye ikomeze kuza kuba ari nzima, ariko nanjye byansize hanze baransahuye baranyatatse bikomeye cyane, ndagenda sara ntumutwe. Noneho ibyo byose bimaze kurangira, nyine amaze kubona ko nta kindi kintu byatanga, ko amakuru mfite nuko bahuriye kuri ya hoteli iri hano yo kwa Rasta rwo ku Kinamba, n'umunyamategeko yari yahamagaje, hanyuma agiye mu biganiro asanga bo ubwabo bakoze amakosa, ko twe twakotingaga ibyo bavuze tubuza Emirene kuganiriza abana ku bijyanye n'ubuzima bwabo buri prive, ahubwo baganirize ku miziki. Ariko imiziki nayo baganirizaho Emirene arahomba, ntagabona amafaranga, ari amutipa akunda amafaranga mu buryo bukomeye cyane, akabona ko kubaganiriza kuri private life yabo ari byo bimuza kumutwikira. Twabisesengura bikagira gute, bikababaza bari abana, aho kugira ngo ahagarike iyo kintu akaza kukirenganyiriza abandi. Nuko nkuko ikibazo cyanjye na muri babire cyagenze. Murabizi ko iyo channel ihawe strike 3 ihita iba terminated, ikintu umuntu aba yarahuye imyaka y'ubuzima bwe bwose, ikintu ababona ko ari bwo buzima. Wibaze nk'umuntu aramutse aje agafata wenda nka doktora yawe, ikubarira wenda nk'umuyobozi kano kanya wenda dukurikiye ahangaha, aho kano ka DR gatangira amazina yawe, urabizi ko nawe ari kurishisha, baramutse bagaciye cyangwa se bakajya muri database bakabisiba, umuntu yaba kurangije imyaka yose wahoze uruha byose byaba bitaye agaciro. Ariyo mpamvu yo kuza muri channel y'umuntu kabone iyo urabona koze icyaha, channel ni ikintu wenda na petit frère yasigara akoresha, ko channel ntago igiba mbi, ahubwo ushobora kuza kuba nziza cyangwa ikaba mbi bitewe n'uyikoresha. Mu gihe nshobora kuza kuba nyemfite YouTube channel itunze umuryango, ushobora kuza kuba nayikoresha nabi ikaba mbi, ariko wenda nkagenda nkajya kubihanirwa muri umuntu wawe cyangwa se mushiki wanjye nawe akaza wenda agashakiraho ibirayi. Ariko urafata umutungo w'umuntu ukawinjirira mu buryo budakurikira amategeko, ukaza kwihanira. Nibwo nyine nakoze ikiganiro kibwira uwitwa Murindahabirene kureka kwihanira yitwaje uwo ari we, kuko ashobora kuza kwihanira ku muntu bikarangira aguteye umujinya, kandi burya ngo umujinya hari igihe ugira umujinya nyine ukiyanduza mu mapantaro, niko navuga. Muyandi magambo rero ngira ngo ni ibibazo mfite na Murindahabirene, ndetse akabona abandi bagende bahamagara nyine banantera n'ubwoba, kuvuga atari ku bundi ndi mu biki ko kwisari ari ngari ku Rwanda rwatanze uburenganzira ku munyarwanda kuba yakwinyagambura akagenda agatembera ahantu hose, wenda yashaka garuka waba bano bantu wenda bahunze nkaba nigendeye, ko wenda hari uwo nzacake nawe yashaka kunzana ugasanga nanjye wenda aneje skandal, ugasanga ngiye kuburana ibintu by'inuza ntazi iyo bivuye, nuko naje kuza kuba nakwisohokera ndigendera. Niba nkumvishe neza, Irene Murindahabi yagwaye dislike urahunga. DJ Brian mugirana ikibazo murashwa, uretse gato DJ Brian mugirana ibibazo uhitamo kubabisa ibyo bintu. Hari ibigize icyo bagukoreye, waba waritabaje inzego ukabarega kugaragaza ko bakubangamiye cyangwa baguhohotera? Uvuga ngo ahangaha kuntu twe tuba dushaka kwenda kwimakaza umuco Godfather, ntabwo ubundi twumva ko hari umu YouTubers wakombye kuba arega mugenzi we,
ko turabizi ko YouTube idahemba rwose, nta nubwo n'izina G ritangiye izina ryawe ntago narivuga, ntago mfite umwanya wo kuza kuvuga iryo zina ngo Godfather ntari buze kugira icyo ngayininga. Bivuze ngo impamvu nyamukuru abantu bakora inkuru si ukubera urwangano cyangwa se kwibasira, just ni ukubera ko ari akazi nyine abantu baravuga barangiza bakentertaininga abantu bakabona icyo amafaranga, ariko tukagira abantu b'abasitari muri imihanda barangiza bakentertaininga abantu bakabona ubwabo ku giti cyabo, bakicara bagatereka abantu bakababaga, agatumira umuntu akaza akakwicarira akakubaga, ariko we waza wamuvuga gatoya ngo ugomba guceceka ntukagire gute ntukavuge. Ibyo ntabwo ari byo tugomba kubirwanya. Niyo mpamvu ngewe ntabwo nari kuza kujya kurega umuntu wese ngo yamvuze, kikagize uzaga wenda akamfata amashati cyangwa ashaka wenda kunkubita. Ubu rero twagirana ikibazo ko umvuga ngiye ntekereza ko abagira gute abashaka ibiceri, nkuko nawe ari kubitekereza, nkuko wenda ko ariko atekereza, ariko abandi bafite ibintu by'ubufura bikomeye cyane. Ariko niba badashaka ko tubavuga, twanabareka ko siza kamara twavuga n'abandi. Ushobora gufata Claude nkamukoramo episode amezi 5 agashira, mwataka nsubiza kandi amafaranga tukanayabona. Ngiye nawe gusa ngiye na Claude tushatse ikintu twagikora amezi 5 agashira, nta nundi wivanzemo. Ariko niba ukomoje ku muntu nyiri jazi ugasanga yabyimbye, ngenda kwanga mfana iki nawe ngiye. So no kuvuga ngo niba numvishe neza nta kindi kibazo ufite uretse aho mukora ibintu bimwe cyangwa aho mukora umwuga umwe mufite ibyo mutumvikaneho mu kazi kanyu, bakaguha dislike Brian mukajyana amakimbirane, nta kindi kibazo ufite. Yego niba ngo ari n'ukuntu bajya bashakira wenda weakness mu bijyanye n'ingingo z'amategeko. Nk'ubu ngubu hari ikintu bita kubuza umuntu amahwemo Godfather, kubuza umuntu amahwemo cyangwa se gutangaza, ari ugutangaza igihuha. Noneho niyo watangaje ukuri, iyo uwo wakuvuzeho bituma bura amahwemo, uri kubyumva.